Nzarama. Nijoro nahoze mbwira, nabwo uribuka turi kwa Nyirinkwaya, navuye mu mubiri. Wowe ubugome bwawe washakaga yuko mpfa, navuye mu mubiri, Imana yanjye irangarura. Ndayishimira ko ingaruye kurera abana banjye no gukora umurimo w'Imana. Uyu munsi se biranga, urabizi. Tega amatwi nkubwire, wigenda ntarakubwira. Turagushima kutugabira neza, turagushima kubw'impano y'agakiza, turagushima yuko amazina yacu yanditswe mu gitabo cy'ubugingo, turagushima kubw'amaraso menshi y'igiciro wameneye ayandi watanze wari ku musaraba. Turaguha icyubahiro Mwami, turakunezerewe Jehova, turakunezerewe Jehova. Shimwe n'ikuzo n'ibyawe mu izina rya Yesu. Saba umugisha. Haleluya, haleluya. Reka sabe buri muntu wese yicare mu mwanya we, tuze mu kubaho kw'Imana. Haleluya, amen. Ni byiza ko tunezererwa mu nzu y'Imana, ni byiza ko duhimbaza Imana yacu tugaha icyubahiro, ni byiza ko tuyiramya, ni byiza ko tuyishima, ni byiza ko tuzana imitima iyishyira hejuru. Haleluya, kuko niyo yonyine ikwiriye icyubahiro. Sera Ministry, Imana ibaha umugisha. Abacuranzi, Yesu abaha umugisha. Tubakomere mu mashyi bose bajya kwiyicarira. Haleluya, amen. Cyangwa mwebwe mwese ntacyo ndetse. Haleluya. Reka turirimbe indirimbo imwe, ntabwo iri buririmbwe na Sayiramu, iraririmbwa n'uwo nabibwiye. Yesu amuhe umugisha. Mayikorofoni. Icyambere ntabwo icya kabiri ugira imbabazi, icya gatatu Ibigeragezo byose ucamo, ibyo waciyemo, ibikiri imbere bigutegereje, ibyo urimo ucamo ubu ngubu, birimo biragutegurira kukugeza ku ntebe yawe aho Imana ishaka kugera. Haleluya. Ibigeragezo waciyemo, ndavuga ibigeragezo ntabwo mvuga ibihano. Haleluya. Ijambo ry'Imana rivuga ngo mwana wanjye ntugasuzugure igihano so aguhana, kuko Imana ihana abikora iki? Abikunda. Ariko noneho ntabwo ndimo mvuga ibihano, ndavuga ibigeragezo. Ibigeragezo, ibyo twita test. Haleluya! Ibyo waciyemo, ibyo ucamo ubu ngubu, ibyo uzacamo biri imbere, kuko imbere yawe ntabwo uhabona, ahari hari ibindi bikiriyo. Haleluya! Ndashaka kuvugana n'umuntu uri mu bigeragezo ubu ngubu, cyangwa se wabiciyemo, cyangwa se uzabicamo. Haleluya! Ndashaka kugira ngo ubyishimire. Haleluya! Ubyishimire. Niba hari ingorane runaka, niba hari umuryango ufunganye runaka urimo ucamo, murabizi ko uyu mwaka ari umwaka wo kubyigana, I mean wo kwihuta. Yesu ashimwe cyane. Ni umwaka wo kwihuta, ni umwaka wo gutera intambwe ndende cyane kugira ngo dusingire aho Imana ishaka ko tugera. Haleluya! Dusingire imigisha yacu, dusingire amahirwe yacu, dusingire ibyo umwanzi ashaka kutwaka. Haleluya! Ni umwaka wo gukora iki? Wo kwihuta. Ariko hamwe no kwihuta, ndashaka kugira ngo wishimire mu bigeragezo ucamo. Haleluya! Niba waraciye mu kigeragezo runaka, uzi uburyo wagiciyemo, uzi uburyo watsindishirijwe. Niba hari n'icyo ucamo uyu munsi, ukuboko kw'Imana uzi uburyo kuri kumwe nawe, urimo urarunguruka imbere aho ujya. Ibiri imbere ntubizi, ariko nabyo nenda kubwira, you never know. Haleluya! Ndashaka nk'abana b'Imana, mu mutima wanjye uko ndimo numva, imbaraga numva mfite, ndashaka kugira ngo mfatanye namwe kubarema umutima. Yesu ashimwe cyane. Kubera ko ijambo ry'Imana riravuga ngo amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ngo ni byinshi. Ni Bibiliya ibivuga. Haleluya! Imana iyo idashaka ko icyo kintu kidufasha, yari kubuza abanditsi, yari kubuza abantu, ntibahe uwo mwuka wo kugira ngo icyo cyanditswe kitandikwa. Haleluya! Kuko ufite ubushobozi, ariko yari izi ko ari rwo rugendo, yari izi ko ariyo nzira, yari izi ko ariho tugomba guca. Haleluya! Irengera tubwira ngo amakuba n'ibyago ni byinshi kuri wowe wicaye hano uyu munsi wasibye. Cyokora azabikurikirana kubera Imana yaduteje imbere. Haleluya! Ni byinshi birakugose inyuma n'imbere. Uraryama ukabira urabifite, urabyuka ukabisanga muri saro, uragenda ukaba biri mu mutima wawe, urabyambaye. Haleluya! Ariko ijambo ry'Imana rikadusezeranya ko Uwiteka abimukiza byose. Ni byinshi birakugose, ariko Uwiteka agukiza muri byose. Haleluya! Byaba bintwaye iki? Bya bindi bajya bavuga ngo ni ukureba filime wabanze kureba, uzi uko iri bugende, ukabona umuntu baramukubita, ukabona barimo baramukubita amaso, ukavuga uti: "None hariya amaso bagiye kuyakuramo", ukabona bagiye kumuhirika mu manga. Ariko wowe warayirebye, ukaba wabwira umuntu iti: "Reka da, uriya niwe uri busoze atsinze." Haleluya, haleluya! Bishobora kugira icyo bikwambura mu rugendo, bishobora kugira icyo bigusitazaho, bishobora kugukomeretsa umutima, ushobora guhura yena n'ibyo utashakaga, ariko hari ubutsinzi ngo kuko Uwiteka agukiza muri byose, ngo kandi azarinda n'igufwa ryawe, haleluya, ngo ritavunika. Haleluya, haleluya! Ndumva nifuza, niba hari ubuzima ucamo bugukomereye, butuma urira, wumva bugukanze, wumva urugendo rukugoye, ugera ugashidikanya, ndashaka ukomere muri uyu mwanya, kuko nanjye ndumva muri nge ndimo gukomera. Haleluya! Ndimo gukomera nkavuga ngo birimo birantegurira. Haleluya! Urugendo ncamo rungoye rurimo ibintu bintegurira, bintunganya kugira ngo ngere ku ntebe yanjye aho Imana yanteguriye. Haleluya! Turebe ku banyeshuri. Nk'ubu ngubu ufashe umwana w'imyaka 3, hari abajyana bafite 3, hari ababajyana bafite 2, na nk'uwanjye yaratangiye kandi ntabwo aruzuza 3. Mu gitondo ndamubyutsa. Ku munsi wa mbere byaramushimishije, umunsi wa gatatu ati: "We yajyame." Yesu ashimwe cyane. Jyame, jyame, jyame. Ugatangira kumuganiriza kugira ngo abyiyumve, akavuga ati: "Shenga tujye gusenga," ariko tutajya, kuko aragerayo nyina akamusigayo, akirirwa akaruha, kuko arimo gukora iki? Arimo kwiga. Nabireka se ngo nuko umwana wanjye ambwira ngo jyame? Nabireka kuko nzi icyo akamaro bimumariye. Azakura, agenda arangize primary, ajye muri secondary, yiga agera aho ahura na tronc commun, azakora P6, umwana yenda ananuke, avunike, ariko ntabwo umubyeyi namugira impuhwe mvuge ngo umwana wanjye weya, kuko nzi icyo kwiga bimaze. Haleluya, haleluya! Ishuri ucamo, ikibazo ucamo, impande zose kirakujyana ahantu heza. Haleluya! Nk'uko tubona umunyeshuri arangiza kwiga akicara muri ya ntebe batubwiraga ni Fred, amaze kwicaramo atubwira ati: "Nyicaramo nkakora iki?" Haleluya, haleluya! Ugatangira kunyereza iki? Ikaramu. Haleluya! Niko bivugwa, ngira ngo murabizi. Ugatangira gukoresha ubwonko, atari ugusunika n'amaboko. Haleluya! Ugatangira gushyira mu bikorwa ibyo wize utavunitse, ndetse ugatangira no kurya, inzara igashira. Uri umunyeshuri, inzara irakurya, ukora ibizamini ugahangayika. Kera najyaga numva abantu bavuga ngo umwana akananirwa gusoma nijoro kandi ari hafi kujya mu bizamini, ngo agafata amazi agashyiramo ibirenge kugira ngo adakora iki? Adasinzira, ariko arebe ko yashobora gutsinda ibizamini, kuko azi icyo bivuze gutsinda ikizami. Haleluya! Nanjye ndenda kukubwira ngo bimeze gutyo, nk'uko wa munyeshuri yarangiza kaminuza akagraduatinga, akaba azi iti: "Hano hantu mvuye ngiye kujya mu kazi, ntangire kurya, ya nzara ishire, ya mbeho ishire, kwa guhangayika gushire. Haleluya! Mba umuyobozi runaka, icyubahiro cyize, mbyara abana, mbona icyo kubagaburira kuko nize." Haleluya, haleluya! Niko bimera. Haba harimo umubabaro, haba harimo uko kuburara, haba harimo kwambara imyenda udashaka, haba harimo kuzinduka kare, haba harimo kugira icyo wigomwa. Haleluya! Ni rwo rugero nshatse kubaha rugereranywa n'ibintu byose ucamo, kuko hari intebe y'icyubahiro Imana yateguriye umuntu yahamagaye. Haleluya! Ijambo ry'Imana yatubwira mu Migani, ngira ngo ya 18, ngira ngo ugeze nko ku murongo wa 24, havuga ngo: "Ubukire n'icyubahiro ngo biri iwanjye, ngo n'ubutunzi buhoraho, ngo no gukiranuka nabyo." Haleluya! Icyubahiro, ubukire, gukiranuka, ubutunzi buhoraho, ngo byose biri iwanjye. Haleluya! Bivuze hari ubifite, hari nyirabyo. Haleluya! Ariko kugira ngo ubisingire, kugira ngo wihute cyane, haleluya, hari ibyo usaba kubanza gutsinda. Ndetse no muri uku kwihuta ntabwo bituvuye imbere. Haleluya! Ntabwo muri uku kwihuta, muri iyi ntambwe tugiye gutera twihuta, turihuta tubyihutana, ariko dufite kubitsinda. Haleluya, haleluya, haleluya! Urumva rero ko ikigerageza ari cyiza. Yego, ese ashimwe cyane. Hari abantu benshi muri Bibiliya ushobora gutangaho urugero bagiye bahura n'ikigeragezo, ukabona ni ikigeragezo simusiga, ariko nyuma yaho hakavamo ubwiza. Haleluya! Nuko n'itorero ry'Imana kuri iki gihe, haleluya, mwebwe mwicaye hano, nanjye uhagaze hano, nibyo kimwe ku itorero rya mbere ryahuraga n'ingorane bagatabarwa, nibyo kimwe n'uyu munsi. Uko Imana yatabaraga ubwoko bwa kera, niko n'ubu ikibutabara. Haleluya! Imbaraga yatangaga ziracyahari, uko yari ishoboye byose biracyashoboka, uko yatabaraga umuntu biracyashoboka, uko umuntu yararaga arira bwacya agatabarwa, n'uyu munsi niko warara urira bwacya ugatabarwa. Haleluya! Ijambo ry'Imana riragusezeranya ko izakurinda muri byose. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe! Tugiye uyu munsi turi bwifashishe ku nkuru y'umugabo witwa Yosefu. Haleluya! Ntabwo twayisoma aho yahereye ngo tugeze aho yasoreje, ko ni inkuru ndende. Yesu ashimwe cyane. Ariko Yosefu, ntangiye nda mu bice 27, Yosefu yari umwana muto cyane. Ise ngo muri we avukana igikundiro, kuko ntekereza ko Satani wagennye igikundiro kuri we, yarakivukanye. Ise ngo aramukunda, amurutisha bene se, ndetse ngo aratekereza amudodera n'agakanzu keza k'amabara meza, bigaragara yuko amurutishije bene se. Haleluya! Atangira kundwa, atangira ameze neza, atangira afite umuteguro, atangira Imana ndetse imukunda birenze uko se yamukundaga, ikajya imusanga, ikamuvugisha, ikamubwira iby'igihe gishize kera. Ntabwo yamubwiraga iby'inzira, yamubwiraga ubutsinzi. Haleluya! Ikamubwira ati: "Bizagenda gutya, uzataba gutya." Ariko ntabwo yamubwiraga ati: "Uzaca mu mwobo." Ntabwo yamubwiraga: "Uzaca muri gereza." Ntabwo yamubwiraga: "Uzaca mu bunyage." Haleluya! Ariko yaramubwiraga ngo: "Uzaba umwami, uzaba umutegetsi, bazakwikubita imbere, bazakuramya, bazagushaka, uzaba icyamamare." Haleluya, haleluya! Ariko kugira ngo agere kuri ubwo butsinzi bwe, aho imbere habanzamo na bene se. Nshobora gusoma Bibiliya, nshobora no kutayisoma, ko njyewe uhagaze imbere yanyu, kuri kalendari yacu igira ibyumweru 4. Iyo murabizi, abantu bajya bigisha ijambo abayobora. Njyewe rero iki cyumweru ni icya nyuma. Urumva ko nabimenye hakirimo ibyumweru 4 ko nzigisha uyu munsi. Haleluya! Nasomye Bibiliya. Ubwo bivuze ko nimba mbivuga, niyo mbabwira ibiri muri Bibiliya, kugira ngo tudasoma tugatinda. Haleluya! Kandi noneho ni n'inkuru umuntu wese azi. Haleluya! Shaka kugira ngo twumve neza, turebe ko yatubera urugero natwe tugakomera. Haleluya, haleluya! Aho hagati mu itangira ry'urugendo rwe hazamo igikundiro, hazamo kwambara umwenda mwiza, hazamo gushyirwa imbere, hazamo Imana kumuvugisha. Ibyo ngibyo bisa nk'aho ari byo bigiye kumushyira mu ngorane, bisa nk'aho ari byo bibi kandi ari byiza. Haleluya! Ariko Imana yashakaga ubwiza busumba ubundi. Yashakaga ko Yosefu avamo ibintu bya cyana, yashakaga ko inzozi ze azazigeraho. Iteza bene se urwango. Haleluya! Ngo baramwanga, akajya arota inzozi, kuko yari umwana. Yaba arende, ngira ngo yari mukuru, aba yararebye ijisho. Bajya bavuga ngo niba ngo ijisho rikwanga ntabwo uriyoberwa. Yesu ashimwe cyane! Yenda aba yararebye ijisho, inzozi ze akazihamana. Murimo kunyumva? Yego. Kandi nuko turi busoze, ntabwo turi busoze nongeye ijwi cyangwa nariga nuko. Haleluya! Nta nubwo ndi burenze igihe. Yesu ashimwe! Noneho rero akajya azibarotorera, kavuga ati: "Njyewe nari mu murima duhambira inkwi, twara ahantu turi mu guhambira inkwi, ndangije mbona umuba wanjye urahagaze, iyanyu yose yikubise imbere." Kuko bari bakuru, bamenya icyo bivuze, birabababaza. Haleluya, haleluya! Ariko ntabwo byari ku mugambi wabo, byari ku mugambi w'Imana, kugira ngo imaremo ikamure Yosefu azashobore kuyobora. Haleluya, haleluya! Ngo arangije ikindi gihe, kuko bagezeho bamwita n'izina ngo ni Karosi, ngo arangije ikindi gihe ngo arota inzozi, ngo abona izuba n'ukwezi, ngo byose biza, ngo byikubita imbere ye. Ibyo byarihuta, aragenda ajya kubibwira se, ngo se aramucecekesha, akambwira ati: "Ni ukuri koko, njyewe n'abavandimwe bawe na nyoko tuzakwikubita imbere." Ngo aramucyaha, aramucecekesha. Ngo ariko se kuko yari mukuru, akajya yibuka iby'izo nzozi, uko yabonaga izo nzozi, bene se bagakuba ku. Kumwanga. Haleluya, haleluya. Noneho ngo bageze aho, umunsi umwe baragiye, ise arabwira ati: "Genda urebe abavandimwe bawe." Ngo aragenda arabasanga. Ngo bahageze, mu mitima yabo Imana irabakoresha, baratekereza, baravuga bati: "Reka tumwice, tumwice, tumwambure ikanzu ye nziza, tumwice, tumugirire nabi." Umugambi barawuzuza. Umwe ngo bagiye kumusumira ngo bamwice, umwe mu bavandimwe ngo agire impuhwe. Haleluya! Ako kantu k'impuhwe, icyo cyanzu, haleluya, icyo cyanzu ku muntu wese wicaye hano kirahari. Haleluya, kirahari. Ubwo bw'inyagamburiro, ubwo buhumekero, uko gutabarwa kurahari. Haleluya, kurahari. Uyu munsi hari ingorane icamo, hari izo waciyemo, hari n'iziri imbere zigutegereje. Haleluya, haleluya. Ariko icyo cyanzu kiracyahari. Muririmbyi yararirimbye, aravuga ngo umwanzi yanciriye akobo, ngo Imana irangiza incira akanzu. Haleluya. Ngo integurire ameza imbere y'abanzi banjye. Ni ibyo ngibyo baba bashyira mu bikorwa. Uwo muhimbyi ni uko gutabarwa aba yarashyize mu bikorwa. Haleluya. Ngo aravuga ati: "Ariko ubundi yari umwana uri aho usanzwe, ukunzwe gusa, utamurobanura na bene se, ari aho ari rusange, anabarwa ko ari nako kana gato, nubwo se yagakundaga, nubwo yari yaragahaye ikanzu nziza, ariko nta kintu cyamutandukanyaga na bene se." Ikintu cyamutandukanyije na bene se cya mbere, umwanya mwiza wa mbere yakandagiyemo, ni urwobo. Haleluya, haleluya. Ngo umwe aravuga ati: "Reka twe kumwica, tutabarwaho amaraso ye, reka tumunage hariya mu rwobo." Ngo aba yamaze kubona neza ko nta mazi arimo. Haleluya, haleluya. Muririmbyi yararirimbye, aravuga ngo: "Umbereye amaso yanjye aho ntashobora kubona, umbereye ururimi ntagishobora kuvuga, umbereye ikiganza ntagishobora gushyikira, ibiganza byanjye bihinnye, amaboko yanjye asubijwe inyuma, wowe ukwawe kuracyarambuye kubera kuri ikiganza cyanjye." Haleluya, amen. Ngo barangije baravuga bati: "Reka tumutemo." Ngo barangije bamutamo, bamwambura ikanzu. Mu bigeragezo ushobora guhata umwambaro. Haleluya. Ushobora gukurwa mu rwara. Haleluya. Ushobora kugaragara nk'aho hari n'icyubahiro kikuvuyeho, ariko ukuboko kw'Imana, haleluya, ko ntikwakuvaho, kuko Imana ibizi neza ko kukuvuyeho byarangira. Haleluya. Muribuka kwa Yubu, ngo Imana yaramurasi, muratira Satani, ngo arangije aramubwira ati: "Nuko wamugiriye neza, nuko wamuhaye icyubahiro, nuko kora ku butunzi bwe, reka atakwihakana." Ngo Imana yamubwira ati: "Ndabikwemereye usibye ubugingo bwe." Haleluya. Akora mu myambaro, ageraho kwishimisha urujyo, aragenda ajya ahantu arababara cyane, n'umugore we agera aho ashaka kumuhinduka. Haleluya. Abana be barapfa, abakobwa beza, abasore beza, ubutunzi bwose buragenda, ariko ukuboko kw'Imana kwiza kumugumaho. Satani ntiyamugera ku mutsi. Haleluya. Ntiyamugera ku mutsi ngo awukande, ntiyagera ku mutima ngo awukuremo. Imana iguma irinze ubugingo bwe. Haleluya. Kugeza ngo igihe yaje kubisubirana byose. Ijambo ry'Imana riravuga ngo muri icyo gihugu ngo nta bagore beza bari barimo nk'abakobwa ba Yubu. Haleluya, haleluya, haleluya. Asubirana ibye byose, asubirana amahoro, asubirana gukiranuka, asubirana kutiganyira, kubera ko yatsinze wa mushukanyi wagiye kumurega. Haleluya. Ushobora kugira ibyo wiyambura, ushobora kuba ikanzu yawe nk'uko Yosefu barayimwambaye ya kanzu nziza. Haleluya. Ikanzu y'icyubahiro yari yambaye, ngo bamuta mu rwobo. Ngo barangije babona Abeshemeheri bagendaga, ngo baravuga bati: "Reka tumugurishe, twe kwarwaho amaraso ye, reka tumugurishe." Ngo barabagurisha, baramugurisha. Haleluya. Ava mu bwiza ajya mu bundi, yatabawe ajya mu rwobo. Haleluya! Ava mu rwobo agiye ibwami. Haleluya! Ariko uribuke ikanzu yasize, ndetse ngo barayiziringa, bayishyira no mu maraso kugira ngo baze kubona icyo babwira se. Ariko Yosefu arakomeza, akomezanya n'ukuboko kw'Imana, kuko Imana igira amakanzu. Haleluya, haleluya! Ahari uyu munsi hariyo wambuwe, ariko Imana igira amakanzu. Haleluya! Igira ukuboko uku, ndetse njyewe ntavuze ukw'ibumoso, kw'iburyo, kuko Bibiliya ariko ivuga. Haleluya! Kuba k'umuntu kudashobora kugusiga, kurinda rya gufwa ryawe. Haleluya! Ntuhere umwuka, ntugere ntuve mu mwuka, kuko aho Imana ngo ijambo yivugiye irikurikirana imyaka ibihumbi. Haleluya! Ngo bamaze kumugurisha, bamujyana kwa Potifari. Potifari yari umuntu mukuru cyane w'umuyobozi wo kwa Farawo, ariko ntabwo yari ku rwego rwa Farawo, yari icyegera cya Farawo, ariko ntabwo yari Farawo. Yosefu ngo agezeyo, cya gikundiro kwa kuboko kw'Imana, haleluya, ngo kujyana nawe kuramutwikira, yinjira kwa Potifari. Ngo Potifari amubonye aramukunda. Haleluya! Aramukunda, areba uburyo afite igikundiro, ngo amwegurira kujera ibyiwe mu rugo byose, kubera ukuboko kw'Imana kwiza kwari kumwe nawe. Haleluya! Ararya, arisiga, amererwa neza, araruhuka, yibagirwa rwa rwobo, yibagirwa bamukuramo ikanzu, aranezerwa, agira ubuhamya. Ndatekereza ko yaririmbaga avuga ati: "Mana," arishima, nk'uko mu buzima natwe tujya tubigenza, ukumva nta hantu cyakongera kuguca, ukumva imbaraga ufite ntabwo wakongera kumanuka. Ariko ndenda kubwira ngo uzongera umanuke, kandi uzongera uzamuke, kandi uzatsinda. Haleluya! Uzamanuka, uzazamuka, uzagera aho Imana yakugeneye, kuko Imana itabeshya. Haleluya, haleluya! Hageze ararya, umubiri wariye murabizi namwe ko usa neza, cya gikundiro noneho cyajya cyagaragara, aba umusore mwiza. Turumva umuntu wari wegura ibintu byinshi yatangiye no kwambara neza. Ndatekereza ko yari afite ikanzu iruta iyi iyo yari afite. Haleluya! Ariko yari ataragera kuri za nzozi ze. Umunsi umwe Imana izana igikoresho, aricyo muka Potifari. Muka Potifari ntabwo ngiye namutindaho, kuko yakoreshwaga n'Imana. Haleluya! Ikibazo ahanini dutinda mu bikoreshwa bidusunika, mu bicamo ibigeragezo bidusunika kugira ngo tugere imbere, aho hantu tukahatinda, tukahakererwa. Haleluya! Ariko nk'uko ari umwaka wo kwihuta, ikubite hasi wihungura agakungugu, cyangwa rwana we kwikubita hasi. Haleluya! Wihute, gira imyumvire myiza, gira umutima mwiza, gira umutima urekura. Haleluya! Witinda ku bidakwiye gutindwa, nyaruka, kuko aho ubwiza Imana yakugeneye ntabwo urabugeramo, ntabwo urabugeramo. Urimo urabyinira ko aho hafi uri mu mazi magufi, hari amazi meza Imana yakugeneye ugombye kugeramo. Ihute! Haleluya! Umunsi umwe umudamu aramureba, amurutisha umugabo we, ngo akajya amusaba buri gihe kugira ngo bakorane icyaha. Yosefu ngo akanga, si rimwe si kabiri, kubera ukuboko kwiza kw'Imana kwari kumwe nawe. Iyo kutabana nawe, aho hantu aba yarahakomerekeye igikomere gishobora kumwica. Haleluya! Ariko ukuboko kw'Imana kwabanye nawe, guhumura amaso y'umwuka, kumuha imbaraga nubwo yari umugurano, kuramushyigikira, kuramutinyura, kuko ijambo ry'Imana riraza. Haleluya. Hari igihe kimwe nigeze kuba ndimo nsenga, numvaga hari ukuntu ushaka imbaraga. Noneho ndangije nibuka ukuntu bajyaga bavuga ngo ni incira, ngira ngo ni inzoka y'incira ya ngo iyo ishaka gucira umuntu nanga ishaka izingirira kugira ngo ibone uko ihagarara neza icire. Noneho ngewe ndabyumva mu mutima wanjye, murabyumva ko numvaga ko n'inzoka nyine. Yesu ashimwe cyane. Ariko numva yimba nari mfite ahantu mfata nkakomera. Haleluya. Ndangije mpasaba Imana, ndabwira ku Mana ntihahari aho abantu bawe baruhukira, abantu wahamagaye mu murimo, ahantu wahaye agakiza, ntabwo hahari, sinagira aho mfata nkakomera. Haleluya. Nko guhumbya ndahabona. Haleluya. Rero mu rugendo Imana izajya iguha aho ufata ukomere. Haleluya. Tukubona ukomeye, ukubitwa umuraba ukujyana hirya no hino, nitujya kubyuka mu gitondo tukubona ukomeye. Hari umuntu umwe nigeze kubwira, kandi ubundi ntabwo byakabaye byiza kugira ngo uririre imbere y'umwanzi wawe. Haleluya. Ntabwo byakabaye byiza ko n'ijambo ry'Imana riravuga ngo ni Dawidi wabivugaga, ngo umwanzi wanjye ntavugirize impundu kunesha. Haleluya, haleluya. Ariko bijya binanirana, nimo musubizamo intege. Bwa ntabwo ari byiza niba umuntu akwifuza kukubona urira iyo ubanganye, niba Satani ashaka kukubona agukandagiye, mubwira uti: "Ndahagaze, ndaguhagararanye." Haleluya. Ndahagaze, mutinyuke. Ikintu Imana niyo babembereza, niyo binginga, niyo bacira bugufi, ariko Satani wa wundi w'inzobere mu kugira nabi, washaka guhangarwa, ukamubwira uti: "Ndi imbere," ukagera nawe umusomere cyangwa ukamubwira uti: "Ijambo ry'Imana yavuga ngo naho nagwa ntabwo nzarambarara, ntabwo ndambara imbere yawe, ndaguhagurukanye." Haleluya, amen. Ngo noneho umunsi umwe ngabona abantu badahari, ngo arangije ajya kumufata ku ngufu. Iyo nkuru murayizi. Haleluya. Still arongera ahata umwambaro we. Haleluya. Ngo agiye kumufata, umwana w'umusore Imana imuha imbaraga, ngo aramwiyambura, aragenda ahasiga umwitero we. Haleluya. Arongera ahasiga umwitero, ariko bakora iki? Aragenda, ukuboko kw'Imana ntikwasigara kujyana nawe. Haleluya. Ahasiga umwitero. Umwitero we wari mwiza, yagombaga kuba awufite, ariko igihe cyawo cyari kirangiye, agiye guhabwa uwundi mwitero. Haleluya. Nk'uko igihe cy'ikanzu cyarangiye akagenda agahabwa umwitero, nawe ukagera igihe wagombaga kurangira. Hari amavuta amwe uba urimo ari ayo kugendera hafi, ariko hari n'amavuta yo gusimbuka, hari n'ayo kugenda mu kirere, hari n'ayo kugenda nk'ikizu, utakigenda nk'uko abantu bagenda. Haleluya.